gabanya ibine izindi bizigamire kuko abantu barimo kubyara ejo hazakirirwa ikibatunga naya gahunda y'ejo heza kwizigamira igihe kirekire kwiteganyiriza mwarimu uzi ko yajyaga bikorwa n'abakozi ba leta cyangwa n'ibigo runaka ariko namwe ni peniki turimo hari ayo mafaranga leta gushyiramo bajya bibasobanurira namwe mwitabire gahunda y'ejo heza nabyo ndabona mwabishyize mu mihigo muri make ntabwo ndi busome imihigo yose icyo nababwiraga intego y'iyi mihigo